Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeza rero kuganira ku mugabo witwa Yobu. Yobu ntago ari bwo bwa mbere umwumvise muvandimwe, si n'ubwa kabiri, si n'ubwa gatatu, n'ubwa kenshi cyane. Hemwe n'abadasenga Imana baramuzi, bazi umugabo witwa Yobu, iryo zina rirazwi. Ariko kandi icyari kitunaniye wenda kwari ukumva Yobu ngo tumuhuze n'ubuzima bwacu. Birashoboka ko Yobu wajyaga umwumva umushyira muri distance nini cyane kuri wowe, ariko uko twagiye tuganira nawe wagiye ubona aho uhagaze, mbese ugereranyije naho Yobu ari, aho wowe wawuri. Twamaze rero kubona yuko hari imibabaro mikeya cyane twatwaye ijya gusa n'iya Yobu cyangwa se n'iya Yezu, kuko Yobu ni uwo mu isezerano rya kera, Yezu ni uwo mu isezerano rishya. Ntabwo wenda navuga ngo Yobu ni Yezu, ariko kandi ibyo bahuye nabyo mu isi birasa, birajya gusa. Nubwo rero bikavuga iki rero? Bikavuga yuko umuntu wese ukurikira Imana kandi uyiriho neza adashobora kugenda adafite imizigo cyangwa se adafite ibimubabaza mu isi. Ni ukuvuga ngo kugeragezwa ni ibintu byose by'abantu bakunda Imana, niko navuga. Ku buryo rero ubwo ngubwo natwe isomo twakuyemo ni uko nitubabazwa mu buzima bwo mu isi, nitugira ingorane, nitugira ibitubabaza, tuzajya twihangana, kuko Yobu yihanganye, yari inyangamugayo kandi ari umunyamurava, atinya Imana kandi ayubaha. Ibyamubayeho rero twagiye tubyumva buhoro buhoro, n'ubu turacyakomeza. Yezu nawe nubwo we Yezu yari inyangamugayo, atinya Imana, ahubwo yari Imana, yigira umuntu, aza kudukiza. Nawe rero ibyamubayeho turabizi. Ubwo rero tumaze kubona yuko natwe ibizatubaho cyangwa se ibyatubaho tutakabaye twijujuta, kubera yuko abantu bose b'Imana bagomba kugira imitwaro bagenda bahetse. Turacyakomeza rero kumva, twumvise ijambo ya nshuti yitwa Elifazi yabwiye Yobu, ari naryo jambo rya mbere njyewe iteka nagiye mpabwa, nkabona ni n'ijambo ryuzuye ubuhanuzi kandi ririmo koko ubwenge. Noneho Yobu nawe yafashe umwanya asubiza Elifazi, ubwo ni umutwe wa 6. Noneho Yobu aramubwira ngo iyaba bashoboraga kumva agahinda kanjye, ngo bapime ku munzani amakuba yanjye, basanze arusha uburemere umusenyi wo ku nyanja, ikaba ari nayo mpamvu mvuga amateshwa. Koko kandi imyambi ya nyir'ububasha yantebeyemo, n'umutima wanjye wanyoye ubumara bwayo, uburakari bw'Imana bwankoraniyeho. Ese indogobe yahebeba ibona ubwatsi, cyangwa ikimasa kikabira kiri mu rwuri? Ibiryo bibishye se wabirya nta munyu? Umweru w'igise ugira icyanga? Ibiryo nk'ibyo nanze kubyasamira, n'umutima wanjye wazinutswe uwo mugati. Icyampa ngo icyo nsabye ngihabwe, maze Imana insubize amizero yanjye. Haleluya. Yobu yasabaga iki? Amizero. Kuko hari ahantu hagera ukumva amizero cyangwa ibyiringiro byagiye. Muvandimwe, naho waba wubaha Imana 100%, hari aho bigera ukumva neza neza ibyiringiro biragiye. Hari ahantu Imana igera ikicecekera ukumva urihebye, birarangiye. Nahangaha rero Yobu yavugaga ati iyaba byashobokaga ngo icyo nyisaba inyumve. Ubwo rero Yobu kugira ngo avuge aya magambo nuko yabonaga asenga, ariko Imana ntiyumve. Hari ahantu bigera rero mu kigeragezo, Imana ukabona agiye kure yawe, wanasenga ukabona ntago yumva pe. Ibyo ngibyo nabitanzemo ubuhamya, ukuntu nyine njyewe nabonye bingendekeye nabi. Kandi nkavuga nti muvandimwe, njyewe isomo nabonyemo nuko umuntu agomba gusenga igihe bigishoboka, kuko iyo uri mu kigeragezo hagati, gusenga byo biba bigoye. Icyampa ngo Imana iba ariyo injanjagura, inkubite mu cyico inkureho. Iyo umuntu yari amaze kwifuza kuvaho, ni ukuvuga ngo abababaye cyane. Bityo nubwo ndi mu kaga karenze urugero, byibura nashimishwa n'icyo cyizere cy'uko ntihakanye amagambo ya nyir'ubutungane. Ubu se nsigaranye imbaraga ki ngo mbe nakwiyumanganya koko? Kw'ibyanjye birangiye, icyo nkizeye n'iki?
kurumva aho umuntu aba yigeze. Aya magambo ya Yobu ndi kuyasoma kugira ngo wumve aho umubabaro ubugejeje umuntu. None se nacuzwe mu mabuye cyangwa umubiri wanjye ukozwe mu muringa? Hari ikindi se nakwishingikirizaho ko n'icyari kuntera inkunga cyose cyanyitaruye? Ubwo urumva akaga yari arimo. Utagiriye impuhwe mugenzi we aba yanze kubaha nyir'ububasha. Abavandimwe banjye barantereranye, babaye nka ya migezi ihimba ari uko imvura yaguye. Imigezi ihimba ari uko imvura yaguye ni ukuvuga imigezi yuzura ari uko ibintu bimeze neza. Ni ukuvuga ngo babaye nka ba bantu baza ari uko ibintu bimeze neza. Ubwo nicyo yavugaga, abavandimwe banjye baranyitaruye, babaye nka ya migezi ihimba ari uko imvura yaguye, kuko iyo imvura yaguye burya yuzuza imigezi yose. Ni ukuvuga ngo iyo ibintu bihari, iyo umuntu amerewe neza, inshuti ziraza. Nicyo ngicyo Yobu yavugaga. Mu itumba usanga yuzuye amazi akonje kubera imvura n'urubura byayujuje, ariko iki cyaza igahita ikama, izuba ryacana igahera ko yuma. Ubwo ni ya migezi nyine, ni kwa kundi abantu babana n'abafite amikoro cyangwa se babana n'abameze neza, byamara kugucanga ukabona bose barigendeye. Ku mpamvu yayo imbaga z'abagenzi ziteshwa inzira, zikaboneza iy'ubutayu ziyobagurika. Imbaga z'abagenzi b'itemane zikayishakisha hose, ab'isheba niyo bashingiyeho amizero. Amaherezo icyizere cyabo kikagwa ku busa, bagera ku nkombe zayo bagashoberwa. Ngo namwe rero ubu niko mumerewe, mwasanze nteye ubwoba maze ibikoba birabakuka. Ese hari ubwo nigeze mbasaba nti nimugire icyo mumpa? Mukore mu mutungo wanyu mumfashe, kandi munkize ukuboko k'umubisha, munandinde abankandamiza. Ngaho nimumpanure ndaceceka, munyereke aho natandukiriye ngacumura. Amagambo y'ukuri umuntu yayihanganira, ariko se mwe ibyo mwanjora bigamije iki? Muranshinja se muhereye ku byo navuze, kandi ari imvugo y'uwihebye itwarwa n'umuyaga? Ndumva mwebwe mwarya imfubyi mukagambanira inshuti yanyu. Ngaho rwose nimundebe, ndabibasabye imbere yanyu sinabeshya. Ahasigaye mungarukire, mwoye kundenganya, mungarukire kuko ntatezutse ku butabera. Ese hari ikinyoma musanze ku rurimi rwanjye? Umunwa wanjye se waba utagishobora kuvangura icyago? Hano ku isi kubaho k'umuntu ni nko kurwana intambara, kandi ubuzima bwe ntaho butaniye n'ubw'umucanshuro. Jyewe rero nsa n'umucakara wifuza amafu, cyangwa umucanshuro uharanira agahembo ke. Inshuro yanjye yabaye amezi yo kumanjirwa, ni ukuvuga amezi yo kubabara. Amajoro y'ububabare ambera igihembo. Iyo ndyamye ndavuga ngo icyampa ngo buke, naba mbyutse ntibwira nkiriho. Aya ni ya majoro rero muvandimwe, iyi ni ya minsi nakubwiye ushobora kuba nawe waraciyemo, nanjye naciyemo. Ngewe navuze ibyanjye kugira ngo nawe wumve ibyawe, ariko iyi ni ya minsi, aya ni ya majoro twabayeho tuvuga tuti ntago, mbese aya majoro nge naba yabayeho. Nukuri iki gitabo naragisomye, nagize igihe cyo kugisoma pe, ngira igihe cyo kugisoma, ndagisoma, ariko nsanga rwose ibintu bimwe bihura n'ubuzima bwo umuntu aba arimo iyo ari mu kigeragezo. Ngo iyo ndyamye ndavuga ngo icyampa ngo buke, naba mbyutse ntibwira nkiriho. Nuko nkirirwa mbunza imitima nnyo, umugoroba ugakika. Umubiri wanjye urajejeta inyo wuzuye amaga n'imvuvu. Uruhu rwanjye ruriyasa rugasuka amashyira. Iminsi yo kubaho kwanjye iriruka amasigamana, irazimira ubutagaruka. Ibuka ko ubugingo bwanjye ari nk'umuyaga, amaso yanjye ntakibonye ihirwe ukundi. Amaso y'abantu amperutse ubu, n'ayawe azandora ariko ntakiriho.
uko ibihu biyoka bikagenda ni nako umanukiye ikuzimu atahazamuka ntagaruka mu nzu ye, naho yari atuye ntihongera kumubona ukundi. Niyo mpamvu ntashobora guceceka, nzavuga agahinda kanzengereza, namamaze amaganya anyuzuye umutima. Naba se ndi inyanja cyangwa cya gikoko kiyibamo ngo undindishe ijisho n'amanywa? Iyo nibwiye nti nindyama ndoroherwa, uburiri bungabanyiriza amaganya, wowe unyoherereza inzozi zikantera ubwoba, ibyo mbonye bikankura umutima. Ibi ngibi rero wenda ngerageje nanjye kwigana, Yobu ndavuga ngo ni ukwigana cyangwa se kwigeranyaho gatoya. Hari igihe umuntu aba ari mu kigeragezo koko ugasanga no kuryama no gusinzira ntibishoboka, wanagira amahirwe wenda n'ako gatotsi kaje ukarota ibintu bibi. Ndabyibuka igihe kimwe nari ndyamye, noneho rero hari nijoro mu gicuku, numva inkuba irakubise nini cyane, sinzi ntabwo nzi uko byagenze ko nari nsinziriye cyane. Inkuba nini irakubita, noneho ako kanya numva ijwi rimbwira ngo byuka gira bwangu kuko iyindi igiye gukubita noneho iramena ibintu. Nahise mbyuka, indi yakubise mpagaze, kuko zaje ari inkuba ebyiri, imwe yakubise ndi mu bitotsi, indi yakubise noneho ndi maso mpagaze imbere y'igitanda. Ariko numva ngize ubwoba, nkumva ni nk'ikintu cy'ikirahure bakubise hasi kimenetse. Noneho nkavuga nti ko Mana koko nk'ibi n'ibiki koko, ariko nkabona iyo nkuba yarije kumpitana. Nukuri Imana yo mu ijuru irarinda, haleluya. Niba semva navuze nti niba ari n'uwayinterereje uko biri kose ntiyamfashe. Iya mbere yarakubise, numva kubise mu mutima wanjye, kandi ubwo nkuko nabikubwiye narwaraga hypertension ya yindi yo mu rwego rwo hejuru. Ndumva nabivuze ibipimo, naribaga mfite 24/18. Ni ibipimo biri hejuru cyane. Nkagenda bakanshyira mu bitaro, nava mu bitaro nataha nanone tension ikongera ikazamuka, kuko nta cyashoboraga kuyimanura kubera ko nahoraga mpangayitse gusa. Ibyo bihe byambereye ibihe by'umubabaro. Ngewe impamvu wenda iki gitabo nagikunze cya Yobu, nkubwira nti Yobu twaraganiriye, nagiye mfata utwo ngewe reka nkuvuge ngo utuntu twansharuye nkatugereranya n'amahwa yajombye Yobu, ngasanga yego iwe yababaye cyane, ariko nanjye hari utuntu nikoreye tujya gusa n'utwe. Hari utuntu Imana yampaye tujya gusa n'utwe. Cyakora ahangaha nyine Yobu avuga ati abavandimwe barantereranye, nge nagize amahirwe. Nukuri Imana yo mu ijuru ikomeze ishimwe. Ababyeyi banjye baramfashije, abavandimwe tuvukana baramfasha, ku buryo byageze n'ahantu ntabasha no guhumeka. Nukuri Yezu yambwiye ngo mbivuge. Ngewe ibintu uzajya nkubwira mu buhamya, ntugatekereze ko ari amagambo, ntugatekereze ko ari ukwimena inda. Buriya Yezu aba yambwiye ati nibi ngibi ubivuge. Nukuri ejo naricaye, Yezu arambwira ati maze nibi ngibi uzabivuge. Ndavuga nti ndabivuga. Anyibutsa ukuntu abavandimwe, ababyeyi banjye n'abavandimwe banjye uko tuvukana babonye ndi mu mazi abira, baravuga bati ese ubu dukora iki koko? Bigira inama yo kugurisha isambu bari bafite kugira ngo bantabare. Haleluya. Nukuri iyo sambu barayigurishije, nta kintu yatabaye kinini, ariko Yezu arabizi. Naravuze ni Mana kuko ushobora byose, uzangirire neza aba bavandimwe nzabiture ngihumeka. Ubu rero njya mbwira Yezu Kristo ndi kukugira neza, ukaba warankuye muri iriya nyanja ntaratekerezaga kuzayivamo, uzangirire n'ubuntu, ume kurangiza ikintu cyitwa ideni ku mutwe no ku mutima wanjye. Numva bingoye kuba hari uwo naba ngifitiye ideni, kuko baracyahari, sindabasha kurangiza kwishyura. Ibyo mvuze ngo narabirangije byaba ari ukubeshya. Kandi ngewe ikintu Yezu yambwira ngo nzakubwiza ukuri muvandi, nge nzakubwira ukuri, ntabwo nzakubeshya. Niyo nabeshya ntabwo nabeshya wowe, ni nabeshya nzabeshya handi hatari mu ijambo ry'Imana, uretse ko nabyo ntabyo mfite muri gahunda. Nabwiye Yezu ni hari ibyaha byinshi mu isi, hari ibyo ngiye kuvana imbere yanjye, ikintu cyitwa kubeshya. Yezu we ukindinde, ukomeze ukindinde koko. Ntabwo rero nahagurukiye kukubeshya muvandimwe, ngewe mba ndi kukubwiza ukuri, nkakubwira nti ibintu byaragiye biba bibi, abangabo bahagaze barahagarara, ariko haleluya Imana yo mu ijuru ibarusha guhagarara, irantabara irandengera.
nuko biragaragara, imaze kundengera no kuntabara nuko irigaragaza. Haleluya. Abo ngabo rero bari bahagaze bakanuye, bageze aho Imana ibahuma amaso. Amina. Kandi hari harimo n'abasenga bari bamfashe ku gakano, ariko haleluya, nkabona ikiganza cya Yesu Kristo kiza kintabara. Icyo kiganza cyarabanyamuruyeho. Haleluya. Amina. Hari igihe muvandimwe, hari ndambwira abantu nti wenda ikoranabuhanga rigenda rituzanira n'ibindi bintu, ariko hari akandi kantu abana banyigishije kandi njye nkunda ko kavuga kitwa status. Izi status rero tugira kuri WhatsApp yacu, abana banyigishije kuyikoresha. Noneho nanjye mbwira Yezu nti nanjye nzajya mvuga ibigwi byawe. Nukuri hari igihe mfata nk'agafoto kaye, Yezu, haleluya, amina. Imaze kuzuka rero Yezu yarambwiye ngo nikunde. Nukuri yamaye kwikunda, ndamushima. Haleluya, amina. Njya nikunda nkumva birandyoheye, ariko nuko agafoto nkagashyiraho, nuko haleluya, nkishima, ariko nkumva ndishimye kandi. Haleluya. Mba numva nezerewe cyane. Nuko rero icyo nashakaga kuvuga ni cyari agafoto nashyizeho, agashusho kerekana ukuntu umuntu uri gusenga Imana. Haleluya. Aba ari ku mavi, Yezu akaba ahagaze ari kumurwanira intambara zikomeye we atabizi. Amina. Iyo rero uri gusenga muvandimwe, ibyiringiro byawe wabishyize mu Mana y'ukuri. Haleluya. Nukuri Imana yamwishurira kurwanirira. Ibyo ngewe narabyiboneye pe. Nabonye ukuntu Imana irwanirira umuntu, nabonye ukuntu Imana igira neza. Maze rero muri uko kugira neza kw'Imana, reka nkubwire ikindi kintu nakoze Imana yankoresheje kugira ngo nawe, haleluya, nugeragezwa muvandimwe, utazajya uvuga ngo ahari ngo nuko ntasenze, ngo ahari ngo nuko ntakoze ibikwiriye. Ujye wumva yuko kuba wasenga Imana, kuba waba uri mu mubare mwiza w'abana b'Imana bitazakushyira kure y'ibigeragezo. Muvandi, ndagira ngo nkubwire ngo ibyo ukorera Imana irabibona. Haleluya. Kandi ibyo ugambiriye ku Mana irabibona. Amina. Ariko kandi humura, ndagira ngo nguhumurize nkubwire ngo nugeragezwa ntuzigere utekereza ko ari ukubera ko Imana itakwishimiye, ahubwo ujye ubona ko ari uko Imana ikwishimiye, kuko Imana yegera bikunda. Kuko hari n'umugani uvuga ngo uwo ukunda umuhana neza. Uwo ukunda rero uramwiyegereza, kandi icyo ukunda nicyo umuha. Natwe rero Imana yo mu ijuru ikunda ko tuyifasha gukiza isi, ikanezezwa nuko umwana uyumvira yayifasha gukiza isi. Ubwo rero nuyumvira ikakubwira iti mfasha gukiza aba bantu, ntuzumve ko ari ukubera kuri kure y'Imana. Ubwo icyo naringiye kukubwira rero, Yezu aba yambwiye ngo mbivuge, ntabwo ari ukwirata ariko ndabivuga. Yarambwiye igihe kimwe rero narahagurutse njya kuri paruwase mvukamo. Ubwo bari bafite ikibazo gikomeye, nta shusho ya Bikira Mariya yari ihari, nta chapelle yari ihari. Ubwo nabyo reka mbisubira inyuma ho mu mateka, nsa naho natanzemo témoignage. Burya ubuhamya bw'umuntu buba ari burebure, ntabwo umuntu yaburangiza. Nari mfite marume wankundaga cyane, ndumva narabivuze muri témoignage igihe navugaga ku by'ubuzima bwanjye. Marume rero yari umupadiri, Imana iza kumuzamura, mbese muri make yari uwihaye Imana. Noneho aza kuza iwacu kuri paruwase nyine avukamo, ari naho nanjye nkomoka, yubaka ahashyira ishusho ya Bikira Mariya nk'urwibutso rwe. Avuga ati igihe wenda zaba ntari muri paruwasi, kuko buriya kera paruwasi yabyaraga umupadiri, yabaga ari paruwasi ikomeye cyane. Ubwo rero marume yaragiye ahabwa nyine donko ahashyira ishusho ya Bikira Mariya, ahubaka n'urwibutso, ariko rutari chapelle. Ntabwo ari chapelle, ahubwo rwari urwibutso, na akantu keza bahubatse bashyiraho n'ishusho ya Bikira Mariya. Noneho nyuma ya jenoside, donko muri jenoside marume arapfa. Nyuma ya jenoside ya shusho nayo bari barayikuyeho na rwa rwibutso rusigaraho akantu gatoya, rwari rugihariho, rwari rwubatse ariko rwaragiye. Noneho rero nanjye kubera ko amarume yankundaga, narabikubwiye, ni nawe wanderaga, njyewe n'ibintu byinshi cyane mfite uyu munsi nibyo yampaye mu buryo bwa roho, nibyo mvuga. Noneho rero ndagenda muri njyewe numva ngize iryo shyaka ry'uko ngomba kugira icyo nakora
kuko nawe nzi ko yeze imbuto aho hantu. Ngize amahirwe rero Yezu ambonekera bwa mbere, narabivuze muri témoignage, igihe roho w'Imana yazaga anyuzura, nari mfite gahunda yo kuzajya kwigisha kuri paruwase mvukamo, narabivuze. Noneho ndagenda ngeze muri iyo paruwase nsanga ya shusho nta ikihaba, nsanga na hahandi rwa rwibutso rwari ruri nta rukihaba. Numva mu mutima wanjye mfashe umwanzuro wuko ningira icyo nkora, kuko icyo gihe nibwo nari nkirangiza kwiga, aribwo ngitangira akazi, ariko nkavuga ningira icyo mbona paruwase yanjye nzayibuka. Birababaje kuba paruwase itagira ishusho ya Bikira Mariya, kandi imbere ya jenoside tukiri abana bato iwacu hari ishusho nziza ya Bikira Mariya, ariko icyo gihe nta yari igihari. Mbese paruwase yasaga n'ikiri kwisana itagiranye n'ayo mashusho. Noneho rero numva mu mutima hajemo icyo gitekerezo. Biratinda, ubwo hari muri 1998, biratinda rwose kuko iyo shusho ya Bikira Mariya umwamikazi wa Kibeho nayiguze mu mwaka wa 2012 cyangwa 2013. Uko biri naho ngaho muri iyo myaka, ntabwo nibuka neza exactement, ariko iyo shusho narayiguze ngewe ku giti cyanjye. Ndavuga nti ishusho ngiye kwijyana kuri paruwase y'iwacu, mbwira padiri, ndamubwira nti ndashaka kuzana ishusho ya Bikira Mariya aho ngaho. Padiri arishima cyane, ishusho narayijyanye, tuyikorera umutambagiro n'abavandimwe dusengana baramerekeza. Turagenda tugezeyo bahita bavuga bati ishusho twayishyize hahandi nyine marume yari yarubakiye yayindi, bahashyira akantu kameze nk'agapodium nanone. Ariko noneho turavuga tuti nta mpamvu yo kugira ngo Bikira Mariya ture hanze, reka tumwubakire chapelle. Habaho rero gahunda noneho sensibilisation kugira ngo abakristo bitange nyine chapelle ya Bikira Mariya yubakwe. Ariko igitekerezo cyatewe n'iki? Niyo shusho nari mpajyanye. Nuko noneho rero chapelle irubakwa, abakristo baritanga, nanjye naritanze, ariko icyo nitanze sinabashije kugitanga. Nakomeje guhomba, ngenda byagenda biba bibi, sinayabonye ayo nitanze, ariko numva muri ngiye ko mfite kuzayatanga igihe Nyagasani azayampera. Kandi nabwiye ngiye naravuze ni nta muntu nemereye ngo nzafasha, ngewe nzafasha Bikira Mariya, kandi nzayaha Bikira Mariya, kandi nawe naba yayampaye azaba yabonye ko nyafite. Ubwo rero Bikira Mariya we ntashobora kunyishyuza kubera ko azi ko ububiko bwanjye ikirimo arakizi. Nuko ubwo icyo nashakaga kuvuga niki, iyo shusho ndayijyana kuri paruwase y'iwacu, abakristo nabo baheraho baritanga. Ubu tuvugana chapelle yarubatswe, alleluya, chapelle irimo ya shusho nziza ya Bikira Mariya umwamikazi wa Kibeho. None abakristo barishimye cyane, baravuga bati rwose Louise, ibintu wadukore biratangaje cyane, kuba waraduhaye chapelle mu buzima bwa paruwase yacu, natwe twagize chapelle. Haleluya, amena. Maze ubwo icyo gihe nari ndi gupfa rero, ndi gusamba, mbwira Bikira Mariya nti basi reka ngende njye muri ya chapelle, imbere ya shusho najyanye nkubwira amakuru yanjye. Naragiye, mpageze, ubwo abavandimwe twari kumwe bagiye kugurisha isambu aho mvuka kugira ngo barebe ko basanasana bakantabara. Muvandi ibyo nkubwira niko byagenze. Nuko ubwo ndagenda njye imbere ya shusho, ntabwo nabashe gusenga uretse kurira, mbwira Bikira Mariya ni Bikira Mariya we, wibuke tuguheka tukuzana ahantu none ndapfuye. Ariko numva haleluya, amen, haleluya. Ibyo bihe byari ibihe binkomereye cyane muvandimwe, no kuba mbivuga ntarira ni amahirwe, kuko ntabwo ubundi nashoboraga no kuvuga intambwe imwe yabyo, ukuntu narabivugaga nkarira, ariko nabyo byageze aho birashira. ni ukuvuga ngo ni intambwe yo gutabarwa. Haleluya. Ijwi rero ryaturutse muri ya shusho ndaryiyumvira, rirambwira ngo humura, turi kumwe, ntacyo uzaba, ngo kandi ibyo wakoze ngo byanditswe mu ijuru ntago nzakwibagirwa. Haleluya. Ndarira, ndangije ndavuga nako se ubundi wambwira iki se, kuruzi mpfuye wareka, wambwira iki se ubundi se, wambwira ngo ndapfuye kandi mpfuye, byihorere. Ndagenda, urugamba ntirworoshye namba, ahubwo rwarushijeho kuba rubi, birakomeza biba bibi.
ikintu rero cyakurikiyeho nacyo ndakikubwira, hari ukuntu bafashe ya shusho bagenda bayitambagiza mu ngo z'abakristo zigenda ziyakira. Ibitangaza iyo shusho yakoze n'ukuri n'ibitangaza bikomeye. Ibyo byo wenda nzabitanga mu yindi témoignage, namaze kuhabwa na ngo nzaguha témoignage zijyanye n'abantu babyiboneye, kuko njye mbikubwiye uko babimbwiraga wavuga uti no gukabya birimo. Nta gukabya, n'ukuri kw'Imana ntabwo nzaza imbere yawe nje kukubeshya cyangwa gukabya. N'ubundi byafite ibisingizo ni byinshi, nta nubwo twabimarayo, ntabwo twajya kumukabiriza. Rero nuko rero iyo témoignage nzayiguha, kuko Bikira Mariya we tuzongera tumuganireho. Nakubwiye ko tutaragera Ikibeho rega, kandi Ikibeho tugiye kuhagera, ahubwo tukiraho reka nshima umuvandimwe Bikira Mariya yakoresheje, n'ukuri ari mu Bubiligi. Yumva, haleluya, yumva izi témoignage, aravuga ati muvandi, ati wibabara igitabo cya Kibeho cya kindi kinini cya Rutagarama, ati ndagifite, atereka nze gifotoze nyikoherereze. Yarabikoze n'ukuri igitabo ngubu ndagifite. Ndamubwiye nariko se muvandimwe wikwigora nzashakisha inato ya, ati ngewe ndabishoboye reka mbikore. Haleluya, amen. N'ukuri icyo uzakora cyose, icyo uzatanga cyose kivuye ku mutima wo kwitanga, n'ukuri uzagiherwamo umugisha. Igitabo cyagezeho rero muvandimwe, ndagira ngo nkubwire ni suite ya Kibeho noneho igiye kuza, ariko izaza ari yo nyayo, kandi nibyo twemeranyijwe. Ubwo rero nari nyiri kuri iyo shusho, ni ukuvuga ngo Bikira Mariya tuzongera tumusubireho, tuzakomeza tumusubireho, tumuvuge. Icyo nakubwiraga ni iki rero, nubwo ibyo ngibyo nabaga nabikoze ntibyambujije gupfa urupfu nari mpfuye. Hari ahantu rero hageze kuri navuga ngo match finale, nzamura amaboko ndeba hejuru, mbwira Yezu ngo kuko ushobora byose, fata uyu mutima wanjye uwubike, uwushyira ahantu mu bubiko, uzawunsubiza igihe uzabona bikwiriye. Ariko ubu ngubu ndabona uwungumishijeho wakwandura. Ndananiwe pe, ndananiwe, nabwezo nti ndananiwe, narananiwe, ndarira nkajya ntungwa no kurira gusa. Ariko Yezu maze kumubwira iryo sengesho, wa mutima yarawufashe koko. Noneho kurira birahagarara, guseka birahagarara, nkajya nicara gutya njunjamye nk'umuntu udafite icyo ari gutekereza, nkumva ntago ndi gutekereza. Wambaza ikintu nkumva sinishimye, nkumva simbabaye, nkumva ndi ikintu kiri aho ngaho gutyo gusa, nta gitekerezo kindi mfite. Numva muri jewe nta gitekerezo mfite, nkumva sindi gucumura ku Mana, ariko kandi nkumva no kuyisingiza ntago ndi kubishobora, nicaye gutyo gusa. Ibyo bihe byambayeho. Noneho ababyeyi banjye barumirwa, mama akampamagara ati mwana wanjye wabashije kuramukana, mama ceceka byarangiye. Yo papa akambwira ati se mwana wanjye kuko Bikira Mariya yakoreye nawe yagutereranye. Papa n'ukuri byanze. Oh Mana, ndabyibuka. Ubwo papa na mama bari barantije ingwate kugira ngo ngiye gusaba credit muri banke. Umuvandimwe ntago byanyoroheye kwishyura biranga. Bimaze kwanga, ubwo uwo musonga nari ndiho niko iwacu bari bahagaze bagiye guteza cyamunara. Mama akambwira ati mwana wanjye, ati noneho bagiye kudutereza. Nti mama we ko ndi gushyuragira ngo nkore iki koko? Abavandimwe bakeya babimenya batereka tugufashe banke. Yezu wanjye, ndabyibuka ibyo bihe byambereye ibihe bikomeye cyane. Ubu buhamya sinajyaga mbutanga kuko amarira yantangaga imbere, ariko Yezu yarantabaye kuko yangiriye neza. Hari ahantu hageze ndahagarara. Muvandimwe, uzasenga Imana yo mu ijuru, ntazagira ikintu kizagutandukanya n'abana bawe kandi ubakunda. Uzasenga Imana yo mu ijuru ibikurinde. Ibyo bintu byambayeho cyane, aho nabonaga ngiye gutandukana n'abana banjye, kandi nizera kuzongera kubabona ukundi. Narahagaze mu nzu yanjye n'umugabo wanjye, turafatana turarira. Arambwira ati ugenda amahoro, ugira amahoro ya Kristo. Oh Yezu, ntabwo byari byoroshye. Namusezeho ntaza aho ngiye, mpfuye. Nuko ndamusezera ndagenda. Maze gutandukana nawe dusezeranyeho, nibwo nabwiye Yezu
mwami kuko ushobora byose kandi ukabugira neza cyane. Ndakwinginze unkize amarira, ufata amarira yanjye yose uyakamye ku matama yanjye, kuko ntabwo nshaka kuzongera kurira ukundi, kuko nshobora kuzapfa nishwe n'amarira. Naragiye muvandimwe wanjye nkunda, hari igihe biba bikomeye kubivuga ariko byarabaye. Yezu yarakoze kuntabara, nibyo mpora mushima. Naramubwiye ni Yezu, nawe utagira icyo urenza ku byo wakoze, ibyo wakoze birahagije. Nageze ubwo nceceka mu isi y'abazima, urugo rwanjye nduvamo nduhungamo ntabishaka, abana ndabata. Yezu mwiza, urabyibuka mwami wanjye, ni wowe unyemereye kubivuga. Njye navuze ko ntazabivugana, narabigize ibanga rikomeye, ariko Yezu kubera ko ashaka ko ibyatubayeho byose bijya ahagaragara kugira ngo bifashe abandi kumusingiza, ni ukuri anyemereye ko mbivuga. Byarabaga rero akambwira ati ibi nabyo ubyongere ku buhamya. Tubyongere ku buhamya kuko uzabutanga. Ariko Nyagasani nzabutanga ntahumeka, n'ubusubu nzaba ndiho. Akambwira ngo nabwo ni ubuhamya buzasohoka, ngo humura uzatanga ubuhamya. Aya magambo rero Yezu yambwiraga icyo gihe asa n'amagambo Yobu yabwiwe na Elifazi ubwo yamubwiraga ati humura, hari igihe kizagera usubire mu rugo rwawe. Ayo magambo yabaye ayanjye kandi igihe cyarabaye biraba. Ni ukuri Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro, ndayishima cyane. Yezu mwiza, haleluya. Hari igihe kingana hafi n'umwaka wose narabaye mu isi yo guceceka. Haleluya, haleluya, amina. Iyo sinayibayemo yo guceceka, mumva nagiyemo, numvise uko hamera, aho udashobora kuvugana n'umwana, udashobora kuvugana n'umugabo, udashobora kuvugana n'umuturanyi, udashobora byageza aho umenywa n'uwawe, navuga ngo wa bugufi. Noneho hari abavandimwe bazaga kunsura bakeya, nabwo abandi ntabwo bansuraga, ntabwo nari nemerewe gusurwa. Haleluya. Mu ijuru bajya bakora ibitangaza kandi bigakoreka. Ni ukuri ninkubwira ngo Yezu yarantabaye, uzumve ko natabawe, kandi ninkubwira ngo naratabawe ntuzagire ngo ni ibintu byoroheje. Abavandimwe baransuraga bakambwira bati bimeze gutya, amakuru. Yezu mwiza, warakoze cyane, warakoze, kuko ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Imigambi yawe si nk'iy'abantu, n'imbaraga zawe si nk'izabo. Ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Haleluya. Yezu ushimwe, kuko ibidashobokera abana b'abantu kuri wowe birashoboka. Ni ukuri muvandimwe, iyo ndi gutanga ubwo buhamya biramvuna cyane bikambabaza, ariko ndashima Yezu ko yanyijije amarira. Ntabwo naruyu, sinabashaga no kubivuga, najyaga kuvuga amarira akantanga imbere, ariko ndashima Yezu kuko byibuze hari ayakamye, nubwo hari ayo ngifite ariko nayo azakama. Kandi birakwiriye ko abaho, cyangwa se kugira ngo wumve ko ibyo nkubwira biva ku mutima. Erega amarira, hari akantu nigeze gusoma kuri WhatsApp ngo igitonyanga cy'amarira kigizwe na 1% ry'amazi, 99% ni emotion. Ni ukuvuga ngo ni ibintu, amarira ntabwo ari ikintu umuntu yiremamo ngo avuge ngo reka ndire. Ntabwo ari filime turi gukina. Amahirwe yanjye ntabwo uri kundeba wowe, ntabwo ndi gukina filime za zindi bagira gutya ngo umuntu akarira kubera ko ari gukina filime. Sinzi ngo ibintu bakora umuntu ukabona ko umuntu ari kurira kandi wenda atari kurira. Njyewe ntabwo uri kundeba ngo ngutekereze ko ari montage ndi gukora, ndi kukubwira ibiri guturuka hehe
mu mutima wanjye, kandi ibyo nkubwira niko byagenze. Wenda ahubwo ndakubwira bikeya kuko hari n'ibindi bizagenda biza buhoro buhoro, hari n'ibintu nzibuka wenda nkajya mbivuga uko Yesu azajya binyibutsa nzajya mbivuga. Ntabwo njya nibagirwa abavandimwe nako wenda bagiye bantererana, ariko hari umuvandimwe wantaye hanze urugamba rukomeye. Umuvandimwe arambwira ati rero ndabona kuri mu mazi abira kandi ndi kubireba, none rero genda ushake credit ya banke basi bashe gukuvura utu tudenadeni twose uzasigara uhanganye na banke. Noneho ndamubwira nti njyewe nta buryo mfite bwo kubona ingwate. Arambwira ati ingwate ndayigutiza kandi nta kibazo. Nuko ubwo ndagenda njya muri banke, biragenda bigeze ku munota wa nyuma wa muvandimwe yanga kuza gusinya, aranga, kandi yari yarabimbwiye twaranabiganiriye mbere y'uko processing ibyo byose. Yarambwiraga ati wowe humura mama rwose nzakugwaho. Ariko ubwo uko byabaga bimeze gutyo, ukuvuga ngo uwabaga avuga ngo ndakugwaho, habaga ari n'abandi ku ruhande bamubwira bati wagicucu, wa musazi ukomeye kuza kuri uriya muntu ntago ubona ko byamurangiranye. Nguko Yobu byamugendekeye. Wa muvandimwe rero byageze ku munota wo kujya kwa noteri atarampakanira ko atazabikora. Na mbere yaho naramubwiye ariko wazambabariye ukambwira niba wumva bikurimo, ariko nkagira ijwi muri njyewe, ijwi ryaraje rintera ubwo rirambwira ngo erega ntabwo azasinya. Ndavuga nti se nibyo? Ndamuhamagara turaganira, ndavuga nti ese urumva uri tayari nkomeze? Ati humura ntugire ikibazo narabikwemereye. Ndavuga nti se iri jwi rirambeshya? None se Yesu arabeshya? Numva ariko ryajwi hari ijwi njyewe riza rikavugira muri njye, nkavuga niryo ni irya Yesu, ntabwo narishidikanya, mwumva niryo. Ariko ngandi uwo muvandimwe namureba uburyo tuvugana nkabona nawe adashobora kumpemukira. Ndavuga ngo nzareba. Naragiye nkora process zose, kandi buriya kugira ngo ugere kuri banke kujya gusinya nabyo byasabaga hari amafaranga twagendaga dutanga. Ibyo ugenda ugura hirya no hino za kitanse n'ibiki byose biragenda bigera ku munota wo kujya kwa noteri. Noneho no kuvuga ngo kuri etape ya nyuma ariyo finale, kugira ngo amafaranga bayame nishyure ya maramberi, nishyure twa tuntu twose, noneho zasigare mpanganye n'iyo banke. Kandi iyo banke nayo yari yemeye kugura ayo madeni yandi yose naba mfite ku ruhande, ariko byibuze yari yabyemeye. Umuvandimwe bigeze kuri uwo munota wo kujya kwa noteri aranga ibipapuro ndabihambira ndabitahana n'uyu munsi mbiryamanye wanjye Yesu Kristo. Naramubwiye nturu n'urwibutso rw'ubuhemu umuntu w'Imana aba yagize koko. Nuko ubwo rero muvandimwe ndagira ngo nkubwire ngo iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira, iyo niyo finale. Kandi uwo muvandimwe nukuri nabwiye Yesu, ngewe nicyo nsaba Yesu buri gihe, namubwira ngo uzampe imbaraga zo kutagira uwo ndakarira, kuko nta numwe wanyanze, ahubwo ni shitani nari impanganye nayo yari yansabye, Imana yantanze. Ubwo nukuvuga ngo ibyari gukurikiraho byari nk'ibya Yobu. Muvandimwe nakubwiye ni nubwo ntababaye nka Yobu, ariko hari utwansharuye nka Yobu. Hari udukovu dutoya mfite tugaragaza ko urwo rugendo nkubwira naruciyemo. Impamvu mvuga ngo ni dutoya nuko tutagera ku bya Yesu. Impamvu mvuga ngo ni dutoya nuko tutagera ku bya Yobu. Ngewe twanjye ni duto, ariko uko tungana kose narababaye kandi nababajwe n'icyo ngicyo. Dukomeze rero tuganire. Yobu arakomeza aravuga ngo yewe icyama ngo baze bampotore, kuri jyewe gupfa nkavaho byandutira iyi mibabaro yose. Muvandimwe ntushobora kuvuga ayo magambo uri guseka. Ayo magambo iyo yavuga uba wumva ugeze ahantu hakomeye cyane. Hari igihe kigera ukavuga uti ubuse kubaho bimariye iki, ukabona no kubaho warateye abandi bantu ibibazo. Ariko Yesu ashimwe cyane ko aho Yobu yageze, hejuru y'aya magambo tugiye gukurikizaho icyo Imana yamubwiye ngo ndumamagaze sinyibayeho ukundi, have ndeka ubuzima bwanjye nakanyuzo. Umuntu n'iki kugira ngo umwiteho bigezaho, ngo abigezaho ngo uhora umuhanze amaso, ngo umusuzume buri gitondo, ngo umugenzure buri kanya. Uzamuzaho ijisho kugeza ryari? Wampaye nibura agahenge
nkamiraza amacandwe. Ni ukuvuga Yobu yarageze ahantu n'amacandwe kuyamira bidashoboka, Imana yagushyizeho ijisho. Ni ukuvuga ngo Imana yari yabyemeye, Sekibi yamushyize hehe? Ku gipimo. Rero bijya bibaho ko Imana iba yabyemeye, bibaho. Sekibi ni umugome. Ni ukuri hari ahantu ureba ukavuga uti ahari nimfata hariya ndatabarwa, aho ngaho wajya kuhafata ukabona hararidutse, uti hariya hakariduka. Byageze aho ntabarwa n'abantu ntazi. Umuntu nawe kubwiye ubuhamya bw'umuntu nahuriye nawe ahantu nita mu Rusesimanza hariya muri Kanyarira, ari we usengesha aba mu Rutare. Uwo mwana w'umusore aba mu Rutare, ariko ndakubwiza ukuri Imana yaramwihutishije iramubwira ngo shaka uyu mubyeyi ugende umuhumurize. Ubwo umwana yaje ayoboza, nagiye kubona mbona ngezeho, yarampamagaye, yarambwiye nta telefone ngira ariko nimero yawe ndayifite. Araza ayobozaho narindi, arambwira ati Imana intuma ku bantu bakeya gutumweho kandi ndagiye. Ambwira iby'Imana yamutumye, arangije aragenda. Amagambo yose nabonaga icyo gihe yari amagambo y'ihumure, ariko iryo humure nareba aho rizaturuka simpabone, kuko nabonaga ngewe ndi mu rupfu, urupfu ari rwo runsatiriye. Hageze rero aho nsengera isengesho nkavuga ngo ndumva icyama ngo baze bampotore, kuri njye gupfa nkavaho byandutira iyi mibabaro yose. Ntago wenda nicaye cyane muri iryo korosi, kuko natekerezaga abana banjye, nareba umugabo wanjye nkumva ari abantu bakinkeneye kugira ngo, ariko noneho nanareba ubuzima buri imbere yanjye ngasanga ni umwijima, ngasanga hari umwijima kuruta uko nabona umucyo, nkabona nta cyizere cyo kugira ngo nzagire icyo nanjye marira abanjye, nkumva ibyiringiro byanjye byarayoyotse. Icyo gihe cyambayeho muvandimwe, ntago ndi kukubeshya. Byageze aho n'abangiriye neza batangira kugenda bamvaho, noneho n'uwantabaye akagenda amererekanya. Ubwo rero uko nguko nabaga ndi mu nzu y'umubabaro, ntabwo nagiye mu nzu y'imbohe, wenda ntabwo ni mu nzu y'imbohe, ariko nayo yari yasamiye kumira, yarasamye irafunguka ndayibona. Haleluya, Yezu Kristo arayifunga. Amina. Yezu Kristo yarayifunze imbere yanjye, ariko nayirungurutsemo muvane, nayirungurutsemo, ntabwo ayifunze ntayibonye, nayirungurutsemo namaze gatatu mumva nk'ako Yezu yamazemo. Arambwira ngo ubu urazutse, ntabwo uzongera gupfa. Kandi mvuyemo ntabwo nahise mpura n'ibyishimo, ahubwo nakomeje kuba mu mubabaro. Hano rero hari ahantu hagaruka avuga uti abanjye se hari ikintu cyiza bazankura, ukabona ntacyo. Wageze aho ubaye agatera shozi mu bantu. Yobu aravuga ati wamaye nibura agahenge nkamiraza amacandwe. Ese mbaye umunyabyaha byaba bigutwaye iki? Wowe mugenzuzi w'abantu utarambirwa, niki gituma unyibasira nkaho nge naba nkubangamiye? Yobu rero kugira ngo avuge aya magambo yarananiwe cyane. Imana yibasira umuntu ugasanga uribasira ibintu byose bikaza bikwihondaho. Ngaho noneho nuwagutije ati ntirurira, ngaho nuwaguhaye ati burya naribeshye ati sinkiguhaye, nuwakwemereye inkunga ati burya waruzi n'ikindi ati ya nkunga nari narakwemereye sinkiguhaye. Yewe ibyo byose byagiye bimbaho. Umuntu akaza kandeba akambwira ati yewe we ati nukungu kubaye ati reka nze ndaje ati hari umuntu wigeze kumbyinisha, njya mbyibuka cyane. Araza areba kaga ndimo, arambwira ati ngiye kuguha amafaranga yunguka, atari kurayansubiza ni nta kibazo. Ndagenda ati hagarara aha ngaha, twa tugiye kuri banki, ati ngiye hano muri banki muri Beka, wowe buhagaze aha ngaha. Ndagira ngo nkubwire ngo nahagaze amasaha 2 mutegereje, aragenda ntiyagaruka. Ngeze aho mbonye naniwe guhagarara, ndikura ndigendera, ndavuga ntuga afite telefone yanjye ari buze kumpamagara. Ntiyigeze yongera kumpamagara. Kubera iki? Nayo nabaye agatera shozi mu bantu. Umuntu yajya kukugirira neza, iruhande hagahita haza umuntu umubwira ngo hehe, ngo ubwo se uramugira neza uzabivamo. Ayiwe byarabaye. Ngo mbese ntushobora kwihanganira igicumuro cyanjye, ngo icyaha cyanjye ukirengeho? None ejo bundi nzaba ndyamye kuzimu, uzanshakashaka ariko ntakiriho. Ubwo rero Yobu yavugaga Imana, avuga ati Imana koko ubu ntiwanakwihangana niba hari n'igicumuro nakoze, basi ukambabara ariko iyi minsi yanjye ukayirenzaho amaso. Muvandimwe nkunda rero, ntago ari ibintu byoroshye, ntago ari ibintu byoroshye. Nuko rero Yobu arangije iri jambo, haza gukurikiraho ijambo rya
Biridadi. Nuko nawe avuga ati uzavuga utyo kugeza ryari? Uzahereza hehe ayo magambo asa n'inkubi y'umuyaga? Imana se yakwirengagiza ukuri, cyangwa se yacisha ukubiri n'ubutabera? Abana bawe niba barayigomeye baryojwe ibyaha bakoze, ni ukuri. Naho wowe isunga Imana ujye utakambira nyir'ububasha. Niba uri intungane ukaba n'umunyamurava, guhera ubu azakwitaho agusubiza ibiberanye n'ubutungane bwawe. Ubwo rero ni hahandi uba wageze abantu bose batangiye kuvuga batari ku wundi yaba utaba umunyabyaha uburi aho ngaho. Uko uzaba umeze bizaba bisumbye kure uko wari uri imbere. Urumva mu magambo mbese asa naho arimo umujinya ariko ari mu guhanura. Nuko Yobu afata ijambo nawe arasubiza. Ubwo uyu nawe yaramubwiye, arangije aramubwira, Yobu nawe aramusubiza. Yobu afata ijambo ati nzi neza ko ari uko bigenda, none se umuntu yatsinda Imana ati? Nawe aravuga, iyo ashatse kujya impaka n'Imana niyo yavuga kangahe nta na rimwe imusubiza. Mu bunyabuhanga buhanitse no mu bunyembaraga b'indahangarwa, ninde wigeze kuyihangara hanyuma akayihonoka? Niyo yimura imisozi mu ibanga, yarakara ikayibirindura. Imana niyo mugenga wa byose. Nuko rero icyo kiganiro cyarakomeje, urakomeza usome, uzakomeza usome, mwohereje mu gitabo cya Yobu, ukomeza usome. Noneho urebe amagambo abantu bagiye bamubwira. Ni ukuvuga rero ngo hari n'igihe umuntu akureba agasanga muri za nshuti, rero izi nshuti za Yobu uko ari 3 zirimo inshuti y'inkoramutima, akabonamo na ba bandi wenda baza bakwishushanyaho na ba bandi baza kukujomba, kuko nizo nshuti uhura nazo muri icyo gihe uri muri uwo mubabaro. Harimo inshuti nyinshi. Ni ukuvuga ngo twe tubarira ku ntoki 1, 2, 3, amazina yabo ni 3, ariko basobanura kwa kundi abantu nyine baje bakureba, baje kukurebaho. Yobu rero yageze igihe yibuka amahirwe yari afite kera. Nuko Yobu rero akomeza umuvugo we agira ati ninde uzansubiza imibereho nk'iyo nahoranye mbere, igihe Imana yandindaga, ubwo itara rye ryamurikiraga mu mutwe wanjye, maze urumuri rwe rukanyobora mu mwijima. Uwansubiza uko nari imeze igihe nari ntengamaye, nyir'ububasha ari undinze, Imana ikiri kumwe nanjye, igihe abana banjye banyikizaga, niyuhagiza amata ibirenge, amavuta avubuka mu rutare agatemba nk'imigezi. Icyo gihe nasohokeraga ku karubanda hafi y'umujyi, nkahasanga intebe yangenewe, urubyiruko rwambona rukihisha, naho abakambwe bagahaguruka banyubahiriza. Abatware birindaga kuvuga, iminwa yabo bakayipfuka, ijwi ry'ibikomangoma rigacweza, ururimi rwabo bakaruca bakarumira. Icyo gihe cyabayeho cy'icyubahiro nyine nibyo yavugaga. Baracecekaga bakantega amatwi, bagategereza igitekerezo cyanjye. Iyo narangizaga kuvuga nta wasubizagayo, ahubwo ijambo ryanjye ryarabacengeraga, ugasanga bampanze amaso nk'abategereje imvura, bakasama nk'abarangamiye iy'umuhindo. Iki gihe cyabayeho, cyabayeho, nanjye cyambayeho. Nubwo yo babivuga gutya ko nanjye cyambayeho, ubwo rwose Nyagasani yari yamaye ijambo rikomeye nkigisha. Byarabaye. Haleluya. Iyo nabasekeraga baratangaraga, bakitegereza uko nsa, nta na hamwe basize. Ninjye wabayoboraga nk'abarangaza imbere, nkamera nk'umwami uri hagati y'imbaga ye. Aho mbajyanye bakajyaho. Ni koko uwanyumvaga wese yanyitaga umuhire, n'umbonye wese akanyamamaza, kuko nakizaga umukene untakambiye, cyangwa imfubyi yabuze kirengera. Ibingibi rero muvandimwe, ntabwo ndi bubikwinjizemo ngo nkubwire uko Imana yanyambitse icyubahiro n'igikundiro n'igitinyiro, kandi ariko abantu twasenganye ibingibi mbisomye mwavuga muti nibyo koko.
narangwagaho ubutungane kandi bunyizihiye. Aho ntabwo nahashobora, ntabwo ubutabera nibwo bwari igishura n'ikamba ryanjye, aho ntabwo nabishobora ibi. Ntabwo nigeze ndangwa n'ubutungane. Njya mbwira Yezu nti Yezu ajya ampa Zaburi, ndi no mu marira akomeye, yigeze gutuma umuhanuzi arampa Zaburi, ariko Zaburi ikavuga ngo warebye ubutungane bwanjye. Nkavuga nti Mana, ahantu ntabwo ndi kuhashyikira, ubutungane buhe koko? Ntabwo kugeza ubu nta butungane niyumvaho. Ariko reka nsubire mu magambo Yobu yivugiye. We yaravuze ngo narangwagaho ubutungane kandi bunyizihiye, ubutabera nibwo bwari igishura n'ikamba ryanjye. Nareberaga impumyi nkagendera igicumba, nari umubyeyi w'abakene kandi nkita ku magorwa y'abanyakamwe. Abagira nabi nabakuraga amenyo, nkabatesha abo bashakaga kurya. Ubwo naribwiraga nti nzapfa nshaje, mfite imyaka itabarika nk'umusenyi, imizi yanjye izashorere mu mazi, maze nijoro urume rutonde ku mashami yanjye. Ikuzo ryanjye rizahora ari ryinshi, kandi umuheto wanjye uzasubirana umurego. Iyo bimeze neza uri kuvuga uti nzabaho igihe kirekire, ariko ubundi Imana yankuriraho iki? Yampaye abana. Iyo uri kureba rero imizi washoye, urebera mu bana, mu rubyaro, mu baturanyi. Nkabona abantu bose barankunze, nkabona tubanye neza, nkabona ndakunzwa yiwewe, nkabona haleluya. Byarabaye ibingibi iyo yavuze, nanjye mfite uko nabivuga. Wenda hari amagambo y'ubutungane ntavuga, ariko andi ngewe numva nayavuga. Yobu araganya kubera amagorwa yamugwiririye. None dore nsigaye nsekwa n'abo nduta ubukuru, kandi base narajyaga mbakerensa. Nkumva basumbwa n'imbwa zindindira amashyo. None se amaboko yabo yari kumarira iki? Ko imbaraga zari zarabashizemo kubera ubutindi n'inzara. Babaga mu bigunda ahantu h'itongo hararariranye, basaruraga imbuto zo mu ishyamba, bagatungwa no guhonda inguri. Bari ibicibwa mu bantu, basigaye babakwena nk'ibisambo. Abangaba rero ni abantu Yobu areba yasumbyaga ubushobozi. Babandi nyine avuga ati hariya nibo nsigaye mfukamira, basigaye nabo banduta, basigaye bandusha ijambo, basigaye bavuga ngo aceceka, kubera yuko Imana ni nkaho yari yarabateye iteka. Igihe Yobu yari yaricaye, abandi bo bari bahagaze. Nuko rero Yobu akabona baramusumba. Noneho Elihu mwene Barakeli nawe yaje gusubiza agira ati jyeweho ndacyari muto. Uyu nawe yarashubije we mu mutwe wa 32 ku murongo wa mbere. Ubwo ntabwo nasomye igitabo cya Yobu cyose, nagiye nsoma amagambo make. Ba bagabo batatu bageze aho ntibongera kuvuguruza Yobu, kuko atahwemaga kwiyita intungane. Nuko ibyo birakaza cyane Elihu mwene Barakeli w'ibuzi mu nzu ya Ramu. Yarakariye Yobu kuko yishongoraga avuga ko afite ukuri imbere y'Imana. Yarakariye kandi za nshuti eshatu kuko zabuze icyo zisubiza ntizirenganure Imana. Igihe bamaze bavugana na Yobu, Elihu yari abateze amatwi kuko bamurutaga ubukuru. Ariko Elihu amaze kubona ko ba bagabo batatu ibisobanuro byabakamanye, uburakari buramwegura, nuko aratangira avuga. Urumva ko nawe yavuze amagambo y'iki y'uburakari. Arakariye nde? Yobu. Aravuga umutwe kugera 35 bari kubwira Yobu, ariko afite iki? Uburakari. Noneho umutwe wa 38 noneho ni ijambo rya mbere ry'Uhoraho. Uhoraho rero araje avuganye na Yobu. Uhoraho asubiriza Yobu mu nkubi y'umuyaga agira ati uwo ninde ubangamiye umugambi wanjye, yeshengekirije amagambo ye y'amahomvu? Twahasomye. Ubwo rero muvandimwe, amagambo Imana yabwiye Yobu ni amagambo akomeye cyane. Imana yibukije Yobu icyo iri cyo kuri Yobu. Yobu rero yaje gusanga yari yarahangaye kuvugana n'Imana. Ubu rero uyu munsi tugiye kuba duparitse ahangaha,
tuparitse twemeranyijwe yuko tutagomba guhangara Imana ishobora byose, ko tugomba kuyicira bugufi, ariko kandi duparitse twumvikanye ko mu bibazo no mu bigeragezo kwijujuta, kurira, kuganya birashoboka cyane. Muvandimwe wanjye nkunda rero, nkubwiye ibyanjye kugira ngo wibuke ibyawe, kandi ngewe iyo ndi gukora audio mba nzi ko zizagera ahantu hose hanyuranye, mu banzi no mu batanzi, mu banshima no mu batanshima. Ngewe rero iyo mbivuga ntabwo mba nitaye kuri ibyo byiciro by'abantu ngo mvuge ngo reka ngerageze kunezeza runaka kugira ngo runaka azabyumve neza. Oya, mbivuga uko biri kugira ngo bizubake wowe n'ubuhamya bwawe. Haleluya. Hari icyo rero Imana yagukoreye, hari icyo iri gupanga gukora, hari n'icyo ugiye kubona Imana iri kurema kandi igiye kugushyira imbere. Kubw'ibyo rero ijambo ryamanukiye imbere yanjye uyu munsi rambwira ngo nkubwire ngo ihangane kandi humura, Nyagasani yatangaje izuka, humura no kuruzazuka. Kandi ngewe ukubwira, ngewe nubwo wenda ntavuga ngo narazutse burundu, ariko ngewe ndakubwiye aho naciye none uri kumva aho ndi. Mubwire rero nti humura, Imana yo mu ijuru iri maso, ibidashobokera abana b'abantu Imana yacu irashobora. Haleluya. Imana yo mu ijuru irabishoboye rero, kandi humura izabikemura. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.